niba uri umuntu w'Imana ukaba uri umwigisha mpuzamahanga ukaba uri misiyoneri international ugomba guhora mu mwuka ugutelefone akagusanga mu mavuta ugusuye akagusanga mu mavuta uwusuye ukamusura uri mu mavuta abarwayi bakagusanga mu mavuta imfubyi zikagusanga mu mavuta abapfakazi bakagusanga mu mavuta ayindushi zikagusanga mu mavuta abayobozi bawe bakagusanga mu mavuta abami bayoboye ibihugu bakagusanga mu mavuta Namani yaza kugushaka akagusanga mu mavuta umuntu ararwaye Imana iberaho si cyane kuki bashatse Petero bishatse kuvuga ko n'isi ya none ikeneye abanyamavuta bashakwa mu gihe cy'iminsi mibi bakagushaka Imana karabaye raya sotere edafika de basia erasira bangu hari bashumba b'amatorero mu nyumvu yemwe abasenga mu nyumvu hari amavuta akandagira amateka ebakisina hari amavuta akandagira amateka uhaye indege ndimuhe n'ihene ukabwira umuntu uti irakuzamuye ikamujana muri Nyabugogo ukabwira umuntu uti guhaye isaha ndimuhe n'akakenyeri ukabwira umuntu uti guhaye ibiryo ndimuhe n'ibishishwa by'isombe ukamubwira uti guhaye kamera ndimuhe n'agatelefone ukamubwira umuntu uti guhaye diplome ndimuhe na certificate ukamwarirayo ukambarirayo ubusa ugasubirayo niyo mpamvu butugaruye abantu ngo nibaje ku gikumba bashaka iki amavuta dukunda umurimo w'Imana no kwegera no kubakora umurimo w'Imana tubasuhuza twese izi ngizi ni channel ebyiri ni hariho ugusengarwa hamwe na tubagiraneho ubwuzu TV kuko ni impanga kandi n'abantu dukorera hamwe nta gutinda uyu munsi wa none murabona umugabo Imana yahamagaye yitwa Pastor Munezero umukozi w'Imana nta byinshi shaka kuvuga muri kumwe na gusengarwa hamwe na tubagiraneho ubwuzu TV mukozi w'Imana turakwakiriye mu izina rya Yesu amen. Tumaze no kumwakira tumusengera Imana twinjire mu ijambo turi muri ya ntego amavuta akandagira amateka ariko se amavuta wayakura kwande ava kwande akugeraho gute biza gute uyu munsi rero turongeye twariye tubonye umukozi w'Imana mwansabye ishuro nyinshi cyane haba kuri gusengarwa mwaramusabye kuri tubajya n'ubwuzu mwaramusabye ariko kubera ko dufite umwuka wo gukorera hamwe twe twarenze ishyari turenga amatiku ahubwo tuva mu bakozi b'Imana twinjira ngo ubwo dukorana nayo rokosita ubundi hari abantu bakorera Imana ariko badakorana nayo ariko hari n'abakorana nayo niyo mpamvu umunyamavuta nukorana n'iki n'Imana nyiri cyubahiro nyiri ubutware Pokeri ya masando kubw'imbaraga n'ubushobozi n'icyubahiro cy'ubwoko bwawe twe turasenze gusa ngo abumva bari bumva neza ko twe batugiriye neza nzi ko Pastor Munezero akorana nawe nanjye nkorana nawe n'ukuri we rarisa akorana nawe haleluya kandi mwami Imana icyo twifuza no kuyose igira mu buryo bwiza kubwa Yesu Kristo mwami wacu amen turakwakiriye murakoze cyane dusuhuza abantu b'i Burayi bo muri Afurika bo muri Amerika abo muri Australia abo mu majyepfo y'isi abandi bose muri South Africa mu bihugu bitandukanye dusuhuza abantu bo Musanze dusuhuza abantu hirya no hino ku isi abadukunda mwese tubasuhuza tubabwira ngo tugiye gusoma ijambo ry'Imana rigaragara mu gitabo cy'abami kutavuza ab'Inyabihu turabashuhuje ab'Inyabihu turabashuhuje kutavuze Paruwasi ya Gasasamba kutavuza ururembo rwa Rubavu umwana ishimwe kutavuza abashumba banyoboye bandera yego ndabashuje turashuje representa wacu dushuje pasteur mushumba mu pasteur mukuru w'itorero dushuhuje abakristo bose bo muri ADP tubabwira ngo turi kumwe kandi tubabwira ngo babwize ukuri twahagurukiye gukorera Imana kandi no kuri izina ryacu ntabwo rizigera ryandara duhari ukubabwira ko ikizima ari amavuta igipfuye ni kitagira amavuta tagira amavuta haleluya ubwo muri ubwo byo dushuje n'abadamu bacu bose abana bacu kandi tubabwira ngo turacyahari bikomere bavuka ku banyamavuta n'abashatswe n'abanyamavuta haleluya n'abayoborwa n'abanyamavuta haleluya n'abimitse abanyamavuta haleluya bose bakomere haleluya haleluya Imana iguha umugisha cyane arakoze kunyunganira kuri mugoroba kuko uyu munsi ni umuriro ariko atari uwo muziko
si n'umuriro barinda guhungiza nuwo kugicanira uhore waka kandi buri gihe ntugomba tutarya twaritse tugomba no kurya twega tugomba no kubaho ariko bitakunda byakunda n'umuruhoro waka kuko ntiwatswa n'inkwi ntiwatswa nuko twasenze cyane ahubwo abantu bimutse mu gukorera Imana binjira mu biro bakorana nayo kandi uwo muriro iyo uhoze waka yego nibiguhiga bihora bishya hatakiriye amasandorema iyo uhoze waka nibigusatiriye bihora bishya buri munsi nakunze ijambo rimwe ngo nuko ngo bafata umuntu kimugenzi ngo bamwereka ngo abona hari umuriro uri kujyamwe amazi ari uko atekereza ngo ariko abona umuriro ntuzima ngaramubwira ati ariko hari amabanga udafite reba inyuma ngabona inyuma hari ushyira nk'amavuta burya amavuta ntashyirwamo ngo uyabone amazi bo barundamo amagambo bakarundamo nduru bakarundamo bagasakuza ariko ngo amavuta akajyamo kandi icyo nabonye amavuta agendana n'urwego rw'intambara uriho haleluya iyo ari agatero gato ikunagiramo agatasi ariko iyo ari urugamba rukomeye ishiramo nazimya umuriro kandi si twe none rero akaga isi ifite hari abishiramwo amavuta hari abishiriramwo amavuta ariko twebwe n'Imana idushiramo iki amavuta bitewe n'urwego rw'intambara hanyuma rero tubonye amagambo meza y'Imana hangaha aboneka mu gitabo cy'abami cya kabiri yego ahantu hagaragara umugore w'umushunemukazi ntabwo twasoma hose ni ibice 4 ku murongo wa 24 ubwo nuko uwo mugore ashyiraho amatandiko ku ndogobe abwira umugaragu ati erekeza tugende ntugende buhoro keretse nkubwiye ngo nuko aragenda asanga uwo muntu w'Imana ku musozi w'i Karumeli umuntu w'Imana mwitegeye akiri kure abwira umugore giheza ati nguriya wa mushunemukazi 30 twihuta ngo nyina w'umwana aravuga ati nkurahiye Uwiteka Imana nzima n'ubugingo bwawe singusiga yabwiraga Elisa ntabwo 26 hasomye haravuga ngo ndakwinginze irukanka muhure umabaza uti namahoro n'umugabo wawe araho n'umwana araho urumva amavuta yarari kumuraho amaze kumuhishurirwa umugore amusubiza ati namahoro ageze kuri uwo muntu w'Imana aho yari ku musozi urumva nahumvise icyo nshaka ko wumva bahuye na Gehazi nta makuru ya umugore ntiyavuze kuko atwigisha kutabwira buri wese haleluya icyifuzo cyawe kibwira umunyamavuta hari uwo kukibwirwa si ukubona ihene ngo uyibwire ngo nararusha ubona intama uyibwire ngo nararusha ubona indushi uyibwire ngo nararusha ubona igipfamatwi ukibwire ngo napfuye amatwi ubona impumyi uyibwire ngo narahumye oya ahangaha hari uwo kubwira haleluya bakundwa turi abana b'Imana aha mu bwoko bwahawe umugisha Edayi ndetse icyatumye atamubwira urumva ko Gehazi ngo yasunitse uwo mugore ngo Elisa weretswe umunyamavuta weretswe amubwira ngo wimusunika afite ikibazo kandi neretswe ikibazo afite ikibazo Gehazi sinahaba nta makuru agira ikomereze mwana wa mama akomeza twakomeje nta kibazo nta makuru agira iyi si irimo abakozi b'Imana benshi ariko hari ibintu bibatandukanya nka bitatu icyambere nagakiza icya kabiri ni amavuta icya gatatu ni imbuto ibi bintu bitatu rero byose bikorana n'amavuta kugira ngo were imbuto bisaba amavuta ntabwo ari ukupfa kwitonda gusa iyo witonze nta mavuta ugeraho ugasara ariko iyo witondeye mu mavuta ugakirizwa mu mavuta ugakorera mu mavuta biremera niyo mpamvu yavuze ati simbwira Gehazi nje nta mbuto mubonana n'ubundi akunda gusabiriza yagiye ahubwo kandi nkubwira ikindi utibuka uyu mugore yari yasize amatandiko ku ndogobe aravuga ati nimvugana na Gehazi birarya Gehazi kandi atari umunyamavuta ahubwo reka birye uwo mbishiye abaribwa ni benshi hari abantu bahuruduka
wahura na Gehazi ngo nshiraho ibiganza, wahura na Sanibalati ngo nshiraho ibiganza, wahura na Sawuli yavuye ku ngoma ngo nshiraho ibiganza. Iyo usengewe n'uwa Ribatiya Edakosi ya Bango nka Revasiya nka Sawuli wariye, nawe uhita uvaho kuko aguha ku mavuta yo kuva ku ngoma. Ariko ugomba gusengerwa. Niyo mpamvu kugira ngo ugire amavuta korana n'ingoma iriho. Hallelujah. Korana n'abari ku ngoma. Hallelujah. Wikorana n'abari guhunga, korana n'abari guhunguka, abari kuviyopa. Wihura n'Abisirayeli bambuka inyanja ngo bahite husubiriye, yaravuze ati ndakorana Edafika n'umunyamavuta uw'Imana yavuze. Arega iyo uri umunyamavuta kandi cya kabiri, umunyamavuta si uvuga ngo ndayafite, nisi abo yahanuriye bamenya ko ayafite, barashishoje basanga Gehazi nta mavuta agira. Aha rero icyo nashatse ko tuganira, ni imbuga nkoranyambaga, ni amakomanteri menshi avuga ku bakozi b'Imana n'Imana, avuga ko hari abikoresha bashake babijana, ariko hari ibihumbi 7 bitarapfukamira Bayali. Mu ngabo za Gideyoni harimo abikoresha, ariko harimo 300 bafite iki amavuta. Imana hari abantu idatabarana nabo. Ikindi isi izize ni uguhura na Gehazi ngo nshiraho ibiganza. Reka Gehazi nabigushiraho nturakoma. Ufite abantu benshi babigushizeho. Uyu Gehazi ngo yaragiye ayitumirije akoza ku mupfu ntiyakira. Ariko kuki bitakize? Ntabwo byatewe n'amaguru make Gehazi afite. Yari afite amaguru ariko atagira amavuta. Iyi si irimo abantu barenganye, ariko turi kuyitangariza ko hari amavuta kandi agira amateka. Hallelujah. Hari defaye. Isomye mu rw'Abakorinto hari ijambo rivuga ngo nicyo gituma turi intumwa mu cyimbo cya Kristo. Mu cyimbo cya Kristo rero ntuhishirira aho gushira. Niwe wenyine Kristo utora abamubera mu cyimbo. Ntabwo witoranya. Iyo uhishize ntumara kabiri, ariko iyo ahagushize aragushigikiye. Iyo ahagushize ntushaka ibikoresho, iwe ashaka ibikoresho. Kuko urugamba barurwaye kandi abashaka kurwana nkawe, ugakora nkawe, ugakandagira abazimu nkawe, ugakoreshwa, ukavuga ngo sinjuriho ahubwo Kristo uri muri nge niwe uriho, wowe nsutseho amavuta. Uyu mwanya wa none data icyantumye kuri urubu ni ukubwira isi ko hari abantu bakoreshwa n'Imana. Hallelujah. Birashoboka ntibishoboka? Barahari bakoreshwa n'Imana. Uyu kandi hari n'abadakoreshwa n'Imana, kandi hari n'abikoresha. Ariko itangazo rije ku rubu ugusengarwa. Hallelujah. Haba hariho mu bashumba hari abakorana n'Imana, mu b'indembo hari abakorana n'Imana, mu bavugi hari abakorana n'Imana, mu bashumba hari abantu bakorana n'Imana, ariko hari n'ababiganye. Tuzabatandukanyiriza rero imbuto, imirimo, amavuta. Hari uwiha imirimo ariko akabura amavuta kandi ntibyakunda. Hari ugerageza imirimo myinshi ariko iyo amavuta, imirimo ishoboka ni ntanze. Ariko iyo gushira ibiganza ku barwayi bagake, iyo iranga. Hari inzererezi zabyikanye ziravuga ngo turameza mu izina. Urumva bavuze mu izina ry'Umwana, ariko batabashigikiye. Abima amavuta bikora, akaja afurunisa Paulo ariko akanga gufurunisa inzererezi. N'abantu batahawe misiyo n'Imana. Uyu mwanya wa none cyo nshaka ko tuvuga, uyu yapfushije umwana, ntabwo yagiye mu nzu ngo asenge. Yaravuze ati nubwo nizera ariko hari urwego rw'amavuta ntarageraho. Ntabwo ndahamagara aba baturanyi, amavuta bafite ndayazi. Ntabwo ndayobera kuri Gehazi, utuvuta afite ndatuzi. Ntabwo ndaje yipfa mutaturiyo ndatuzi. Hari umuntu ufite amavuta. Icyambere niwe wampanuriye umwana. Aha naho hari ayo mwibukaho kuko ntabwo nigeze musaba n'umwana.
niwe wabyivugiye kandi yamenye ko uwo mwana yavuye kuri uwo mukozi w'Imana aravuga ati ndamushyira uwamumpaye n'ubundi kuko abandi ntabo bari bampaye kandi uriya mugore yari akecuye ndetse n'umugabo wari umusaza ni nayo mpamvu ngo yarwaye umutwe ise ntiyamwikoza ntiyajyaga yemera ko ari n'umwana kuko yari umusaza madamu ati ntawe ndi dokori y'amasanzura ntawe ndi bubwire kuko n'ubundi wabimbwiye ndamuzi ahari aherereye ni Karumeli uzamenye impamvu yari Karumeli bijya gura no kwera kwe bicaniro byabaye atuwamumpaye niwe mushira amavu n'amavuko y'umwana ni ku munyamavuta arokosimande urupfu rwe narwo ruramenywa n'umunyamavuta icyo nkundira ayo mavuta rero haleluya arababwiye ati ntimumpambire umwana ntimumushingure yaraturanye n'abantu be kuvuga amavuta akandagira amateka haleluya amateka yo mw'icyo gihugu hari ugupfa bagahamba waba ukomeye wapfa bakagira bagahamba woroheje wapfa bagahamba usenga wapfa bagahamba hataragera mu y'umunyamavuta gupfa kwari uguhamba yego umunyamavuta ibipfuye kwari uguhamba yego ariko ngo hagira umunyamavuta aravuga ati rero si impamba umunyamavuta ataha erega ibanga ririmo ngo umwana yarwaye umutwe mu gihe cy'isarura ngo sarabura ngo muhamagare nyina ajyana umwana ntabwo umwana yapfiriye imbere ya se kuko se ntiyari afite ayo makuru ahubwo umwana yapfiriye mu kiganza cya nyina ntiyamushyira mu cyumba hasi amujyana muri ya nzu yubakiye nk'umukozi w'Imana hejuru amurambika kuri bisiketara ku gitanda natse kuvuga ko abantu babijana aho bitavugiwe babijana aho bitavugiwe umuntu akenera mu rusengero akaja mu akaja mu iduka kandi hari aho kubivugira hari Imana yaguhaye urugo wijya kurusa yaguhaye y'ibiri abari usanga iruguhereye mu rusengero mutaniye mu nkiko oya mbere yo kujya mu nkiko sanga iyo Mana ukiriye mu rusengero urwariye mu rusengero none ugiye kuraguza oya garuka aho ngaho hari ahantu wavuganiye n'Imana kandi uwo mugore ahisha ibanga ko umwana yapfuye dore ikintu nkundira Elisa yego ntiyigeze ava i Karumeli ahashaka iki yaravuze ati urakoze mwana aho bansanga ndahazi n'abantu bari bazi ngo hari ahantu aba yego afite aho aba deposi yafika afite ahantu aba ahanyamavuta afite ahantu atava umushatse amusanga naho umukozi w'Imana akwiye kugira aho bamushakira haleluya iki gihe edafika de basi yakone erabika enafika dopa setafika ntabwo Elisa yari yabwiye uyu mugore ngo ndasengera umugore yaravuze ati ndamuzi aba aho namushakira ndahazi atari mu cyumba akoze w'Imana hari aho bakwiye kudushakira haleluya bantu banteze amatwi uvuga ko akorera Imana akwiye kugira aho ashakira adresse spirituelle na adresse mu by'umwuka kumva cyane ugomba kugira adresse yego Aburahamu ku musozi Moriya Mose ku musozi w'Imana haleluya Imana idufashe kandi tugere Esafika ibete ahantu edafika ntabwo dushakirwa mu tubyiniro ntabwo dushakirwa mu tubari ntabwo dushakirwa mu zigezwe twe dushakirwa inayoti yiramba ahantu hatagirwa nibi n'ahantu Imana yavuze ngo ingabo ntizirahakanda sirandevu zo mu kabari n'ahantu hadakandagira badusanga iyo aho badusanga kandi abantu barimo barambaza ngo aho hantu mvuze ni aho ho ni mu mwuka mvuze ku munsi w'umwami narindiye mu mwuka inyuma yanje numfishwe niba uri umuntu w'Imana ukaba uri umwigisha mpuzamahanga ukaba uri missionnaire international ugomba guhora mu mwuka ugutelefone akagusanga mu mavuta ugusuye akagusanga mu mavuta uwusuye ukamusura uri mu mavuta abarwayi bakagusanga mu mavuta imfubyi zikagusanga mu mavuta abapfakazi bakagusanga mu mavuta ayindushi zikagusanga mu mavuta abayobozi bawe bakagusanga mu mavuta abami bayoboye ibihugu bakagusanga mu mavuta Namani yaza kugushaka akagusanga mu mavuta
aho umubwira uti ya kuri Yorodani agasanga utegeka umugabekazi w'Isheba yagusura akagusanga mu mavuta amatandiko azanye ntapfa ubusa. yo inkone yasabaga igitabo ikagusanga mu mavuta naho ngaho kimwe mu kisha abakozi b'Imana naho badusanga. Yego aragusura agasanga uri kurira ngo nzapfa nzakira simbizi. Indushi yagusanga igasanga wumiwe ngo reka dusomane. Undi yagusanga kumva uravuze ngo mbere yuko ngusengera ngo ngurira ikiro cye ngo ngurira ikiro cy'ubunyobwa ngo ngurira umukeka. Ugomba guhagarara mu mavuta amavuta akagusabira. Abanyamavuta basabirwa n'umwuka. Umwuka wera atunihira iminiho myinshi cyane. We aratunihira akadusabira kuri data wa twese. Icyo mvuga ahangaha isi ikeneye abakozi bafite amavuta. Ariko akantu nashatse kuvuga ni kuki uyu mugore atasenze Imana akaja gushaka Elisa. Imana ntiyari ihari. Kuki Tabita yapfuye batasenze Imana ahubwo bakaja gushaka Petero. Turahasubiza hose. Itonde winshushubikanye. Umuntu ararwaye Imana iberaho si cyane. Kuki bashatse Petero? Bishatse kuvuga ko n'isi ya none ikeneye abanyamavuta bashakwa mu gihe cy'iminsi mibi bakagushaka n'abami kuki Namani mu gihugu cye hari Imana hari n'umuja usenga. Shokora uyu muja yaraza agaciro k'amavuta amubwiye ati nubwo mfite amavuta ariko iwacu hari umuntu uzakomera agira abamurusha amavuta agira abantu yigiraho ati genda umuja ariko hari umuhungu w'iwacu cyo bita protocole y'amavuta avuga ati iyo uri umunyamavuta akomeye ugira abantu bagenda hasi bavuga ngo twakiriye kuyo twabwirijwe n'uyu abahinduriye benshi ku bukiranutsi bazaka nk'inyenyeri. Ugomba kuba ufite abantu bavuga amavuta yawe abayarwanyije kandi iyo bakurwanyije kushira mu nzu y'imbohe bafungwa n'amavuta bagacecekeshwa n'amavuta. Uribuka idubu abahungu batutse Elisa bavuze ati ntabwo ndwana mfite ibindwanirira. Umunyamavuta ntarwana ararwanirirwa ntari masi ntatongana avugirwa n'Imana. Nzabagira umutwe sinzabagira umurizo. Isi ikeneye abakozi kandi batagirira abakozi batarabahanuza impuza dusenta batarabahanuza impuza bikoni batarabahanuza impuza budukuru abahanuza impuza amahanga. N'umuhanuzi ugirira igihugu umumaro akagirira n'itorero umumaro. Ntabwo ari umuhanuzi uvuga ngo igihugu ngo ni igihugu gikizwa n'abahanuzi. Arahanura ngo mwumve bantu binine iminsi 40 mugapfa. Uwo ni umunyamavuta. Baba barapfukamye bose. Ni umuhanuzi igihugu kimenya amavuta ye. Umwami ngo baravuze ati ndamuzi ni umunyamavuta ni muzirika amatungo. Abasubiyeyo kandi ubwo dukorana nayo arababwira ngo ya minsi mwari mwahawe aho niho ngeze mu mavuta rero akandagira amateka. Urupfu rwari ruhari mu minsi 40 yarukandagije amavuta nabo barukandagiza gusenga. Rurahava iravuga ngo mbonye gusenga no kwicisha mbonye gusenga rwa none icyo mwari mwavuze amavuta akandagira amateka. Nshaka ko umva amateka n'ibintu umuntu yamenyeye. Ngiyo umuntu ahombye arataha. Ngiyo umuntu avuye mu inda biba birangiye. Ngiyo umuntu bamwirukanye ngo ubwo biba birangiye ngo biva n'abatagira amavuta. Ngiyo umuntu bamukubise ngo ahita avunika. Ngiyo yasuhuje abantu bafite amazi mu kanwa ngo agira umwaku. Ngo yatariye mu gitondo ngo arabwirirwa. Ibyo nama edepokisi mango edrafika ibyo nama amateka. Ngo ubwo mvuka ngo iwacu ngo iri iwacu ngiyo umuntu agize 40 arapfa. Amavuta akandagira amateka yo kwasona nyuko akaremaho ikindi cyiciro cy'imyaka ngo abavuka iwacu ntibakomera. Ngo na mama niko yabyaraga ngo nawe yishwe na rubaga impanda. Ndi gutangaza amavuta akandagira iki ayo mateka
ijambo riratubwiye ngo niho nshaka kunsubira Yego. tugasenga Imana. Ndagusubira. Wemera ko hari abantu bari mu kimbo cy'Imana ubundi cyangwa ni ukubyigira? ibi bintu urimo uvuga byakavuzwe n'Imana ariko yatumye wowe ni wowe mbaza. nanjye ibi turimo tuvuga uyu munsi wa none wemera ko hari abantu batumwe n'Umwana? ndabyemera ko batoranijwe n'Umwana. haleluya. abo ni bande? ni abanyamavuta Imana ishimwe bafasha abantu gukomera ku munsi mubi. haleluya. isi tuyihanuriye ko ntibari bonyine. yego. utari kumwe n'Imana ari kumwe n'abanyamavuta. Imana ishimwe. ndabizi neza ko handitse ngo nuko umwenda ukingiriza he. yego. utabukamo kabiri ngo buri wese agire ute yigerereye. ariko hirya hakavuga ngo icyo muzahambira mu isi no mu ijuru kizaba. ni bose babasha kubihambira. aka ni abanyamavuta. ntabwo ari igihaza ubihambira. ikirikana abanyamavuta. ikintu ikosa wakoze wahuye na Gehazi ugira ngo ni Elisa. ariko uyu munsi urabona Elisa. uruta Elisa ari hano. abo bakoze mu cyimbo cyabo mu gihe cyabo, natwe tugeze mu gihe cyabo. byanga bikunde aya magambo tuvuga aragira amateka akandagira. haleluya. Elisa ntabwo yamubwiye ngo uri kunshakira iki, yaramubwiye ngo umwana yapfuye. umugore amubwira atumva, iyo umenya ko wari uzi ko azapfa wampanuriraga iki? Elisa aramubwira ngo ariho uwo mwana. umugore amubwira ngo ari aho wamuvugiye. Elisa amubwira ngo kutamuze naho ntako nshaka ko wumva. aravuga ngo muzanye yakira ariko ibimwica bikaguma mu nzi wanjye. ahubwo ndashaka kugera iwanjye aho wavugiye agakira ariko ntibyamwishe bigansohokera mu nzu. hari amavuta yeza inzu. urabyemera? hari amavuta yeza famiye. aravuze ati ndazana umwana ejo ruzica umugabo, ninzana umugabo ejo rwica abana, ninzana umwana ejo rwica abansuye. ngwinuje mu nzu wirukana kuko impamvu hari akandi numvise kuko de boss yafika kutariyo rwamenye kudaheruka iwaje. none manukuze n'urupfu rwabimenye. uwigize igiteba gite babwiye Yesu ngo iyubaha amafuta ufite iyubaha nta gapfu kari kureguka hano. ariko ubwo hageze ababwira ngo nimwize murabona ubwiza bw'Imana. hari ibyarekewe ngo amavuta akore. kado kabanu kumve neza tugasubiremo. hari ibintu byaretswe ngo amavuta akore. ndabyumva cyane. amaze guhuma baramubajije ngo ko yahumye ninde wakoze cyane. baramubwira ngo bose nta cyaha ahubwo ibi ni ibihura n'amavuta. ibi ni ukugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe. hari ibintu data yaretse ku bantu ngo amavuta yacu akore. haleluya. hari ibintu by'ibibazo biri ku bantu ariko birindiriye amavuta yacu. hari impfu ziri ku bantu ariko zirindiriye iki? amavuta yacu. ntabwo zirindiriye Imana gusa kuko n'ubundi bipfa Imana ihari, ahubwo zirindiriye amavuta ari muri testing. gutesta amavuta yacu ageragerezwa ku kintu duhuye nacyo. burya bageze ku nyanja Imana yari yabitse amavuta ku Bisirayeli. iravuga itari azakora mugeze mu nyanja kugira ngo amateka asanzwe ahari ko iyo bageze mu nyanja barohame akandagirwe n'amavuta. amavuta akandagira amateka. hari amateka ko ikigiye mu muriro gisha. mvuze Imana karabaye raya sotere edafika de basia erasira bangu. hari bashumba b'amatorero mu nyumvu yemwe abasenga mu nyumvu. hari amavuta akandagira amateka. ebakisina hari amavuta akandagira amateka. hari hasanzwe hari amateka ngo ikigiye mu muriro kirashe. umuntu ugiye mu muriro agasha. urukwi rugiye mu muriro rugasha. impapuro zigiyemo zigasha. ibiryo bihagiye bigasha. inyama zihagiye zigasha. maze haza amavuta. abakurikiye gusenga haza amavuta. ibyo tuvuga haleluya turiho Satani atabishaka. turiho abanzi babisha babitewe n'iki? amavuta yaraje. kandi n'uwacu yaravuze ngo itibaki isa n'imango ntabwo agomba gukora ikimubuza gukora.
ngo ariko umwuka w'Imana nava mu isi uwo mugoma azakora. Harako nshaka kukubwira abahungu bageze mu muriro, umuriro uhura n'iki? N'amavuta. Naho amateka yaviriyeho ko ikigiye mu muriro cyose gisha, ayo mateka avaho arakandagirwa n'amavuta. Dufite ijambo rikura amateka muri famiye. Haleluya. Iwacu muri famiye ya mama. Yego. Yari byanditswe ko ntawe iwacu uvugira kuri radio. Yego. Nyiri ibyo kwari ukumva Radio Nationale Panasonic. Ayo mateka amavuta mfite yayakuye. Haleluya. Ubu nibwo ndavugira ku mbuga nkoranyambaga. Isi yose. Mu nda ya mama ayo mateka yarahavuye. Haleluya, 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 haleluya. Hari amateka ko ntayo wacu wicarana n'abakomeye. Ubu nicaranye n'abanya Australia, Amerika, Asia, Indonesia, Colorado n'ahandi Burayi hose ndi kumwe nabo. Ubu ndi kumwe nabo. Mukanya turasuhuzanya nawe uri kumwe, ariko ayo mateka yari yarakururumbye. Uyu mwanya rero turakubita amateka makuru, amateka y'abantu bamenyeye bikurwaho n'umwuka w'Imana. Kandi ngo uwo mwuka naza azagira ute? Azatsinda bisi. Anabemeza abemeza kuvuga amavuta yemeza hari abatari bemeza amavuta yemeza hari amavuta yemeza abakozi nibashaka amavuta abasenga nibashaka amavuta abahanuzi nibashaka amavuta abigisha nibashaka amavuta abayobozi b'amatorero nibashaka amavuta abayobozi b'amadini nibashaka amavuta waburi padiri waburi papa waburi shehe waburi mushumba shaka amavuta yemeza bisi akemeza baroza akemeza bagoma akemeza bagupinga hakenewe amavuta. Abakobwa ba hano hakujya kwa Baserufuhadi hari amateka ngo abatarabyaye umuhungu ngo ntibabona gakora. Haza umukobwa ufite amavuta ufite ibanga arababwira ngo ibyamenyewe ndabikuraho uyu muntu rokota amasende baturabikuraho gute ngo nubwo tutagira umuhungu ariko dufite Imana. Ari mu mavuta na Mose namubwira ngo icyo sinakirengaho nta muryango w'abakobwa. Ndi kubwira babyaye igitsina kimwe bakabyara abahungu gusa n'abakobwa gusa. Hari amateka avanaho ibyo bintu. Hari amateka u Rwanda hari amateka hari amavuta avanaho amateka. U Rwanda rukagendana n'ibihugu, abanyarwanda bakavuga ubutumwa mu mahanga. Hari amavuta akiza u Rwanda rugakomera ku bindi bihugu. Hari amavuta akomeza u Rwanda rukabwiriza ibindi bihugu. Hari amavuta afata abayobozi b'u Rwanda bakaja hejuru. Kuko nta mavuta bahaje simwe mwandoranije ahubwo ninjye wabatora mbashirira kuba abahanuzi bahanurira amahanga. Wibuka ko abakobwa ba Serufade baravuze ngo ibyaha bya data ntibitureba. Babikandagije iki? Amavuta. Ibya data ni kutabyara abahungu si ibyacu. Urusamba ruri ku musaraba rwakuyeho amateka yari amaze imyaka amagana. Habe no kujya kubatizwa rwahinduriye amavuta ya Yesu arusimbukiyeho. Rwabwiye abantu ruti musanzwe mwuzi kubambwa bari ikivume ariko atariko nje mbaye umwere ndarara muri paradiso murahamba umubiri. Ayo mateka yakura. Dukeneye abakozi bakuraho amateka. Satani yanditse. Hari icyo numvise. Satani yanditse amateka. Amavuta arakuraho amateka. Satani yagize ute? Yanditse. Je numva twanasenga n'Imana. Ivuga bikaba yategeka bigakomera. Umupfupfu tabitapfuye bashatse umunyamavuta. Icyo mvuga sindimo niyamamaza, ndimo ndavuga ko isi ifite abakozi. Aho tuye hari abakozi. Ariko shakisha uburyo wabona abakozi bafite iki? Amavuta akandagira amateka yanditswe na Satani. Shaka
amavuta akuraho ibyanditswe iwanyu. Ibyo bivuga ngo umaze imyaka 10 ntaheka, hari amavuta avuga ngo kuwa 11 heka. Haleluya. Ibyo bivuga ngo wakoze ibyaha bingana bico nta mabarirwa, hari amavuta avuga ngo n'igisambo carababariwe. Ibyo bivuga ngo uracuze ntubyara, hari amavuta avuga ngo na nyuma y'iyo myaka waheka. Ibyo bivuga ngo abikubita hasi ntibakire, hari amavuta avuga ngo na Munezero yagize ute, yarakize kandi yarikubitaga hasi. Va ku giti hari Imana. Tugiye kugusengera. Haleluya. Iki kiganiro ntabwo kirangiye, tuzagaruka. Tuzabivuga kugeza igihe. Haleluya. Abantu bicaye. Yego. Cyo nakundiye Imana yabwiye Mose ngo ngiye kuguha amavuta. Haleluya. Yemeza abanyegiputa ariko akemeza n'Abisirayeli. Yego. Ntabwo dushaka amavuta yemeza abisi gusa. Kuko no mu bacu hari abatemera aya mavuta. Yakubise amavuta Miriyamu amenya ko Mose afite amavuta. Kubita amavuta Farawo amenya ko Mose afite amavuta. Ibikeri byo mu gishanga bimenya ko Mose afite amavuta. Inda ziba mu masuveto zimenya ko Mose afite amavuta. Inzige ziri mu gasozi zimenya ko Mose afite amavuta. Ingurube ziri mu biraro zimenya ko Mose afite amavuta. Amazi yo mu nyanja amenya ko Mose afite amavuta. Urutare rwo mu butayu rumenya ko Mose afite amavuta. Acuza inzoka zimenya ko Mose afite amavuta. Yemeza abo hanze nabo mu nzu y'Imana ko ari amavuta. Tuzabivuga kaduhamagara umwami kikankubwiza ukuri. Nubwo tuzabikomeza, umugore yabwiye umuntu witwa Elisa ati gerega ntabwo ngusiga ngo Gehazi yarirukansa arambikaho inkoni kuko ntabwo yari inkoni ye. Iyo umuntu afite ikigeragezo hari ibibanza bitari Imana. Yego. Hari ibibanza kwitangura ngo raya seketa. Yaba yarwaye bakavuga hari ibintu bavugaga ngo amateretoma creative na preventive. Waba warwaye bakazana utunini twa paracetamol. Kandi ubwo ntibagusuzuma. Niyo mpamvu batransfera umuntu. Umva mbwira abakozi niba umuntu akunaniye muhe transfer ibyibura. Mu transfer ku bantu bafite amavuta. Urabyemerewe gusa. Niba uyoboye itorero naka icyo kikakunanira, mwama dufashe kandi atugire neza. Imuhe transfer umubwira uti iwacu. Impamvu nyeneye ko tuvuga kano kantu uko abakurikiranye gusenga rwa ndetse na twajya no bwuzu TV tugira buryo umwihariko wacu zicane ebyiri zo kubwira abantu ikintu gikomeye. Impamvu yirukankanye inkoni itariye, hari igihe umuntu hiba ijambo ritarirye aravuduka ngarambikeho umugore naterega uwirukankanye inkoni sindi kumwe nawe. Hari kandi turongera ati wirukankanye inkoni ntago ndi kumwe nawe, ntago ngusiga. Hari kandi twongera ikongere inkoni y'umuntu ikorana n'amavuta ari mu muntu. Dokemasitara nicyo namasitokase nicyo nashakaga dami yase Nepad nuko nakene. Niyo mpamvu iyo dusomye muri Matayo ibice 5 hahirwa bikorana n'amavuta ari mu bisomye bikabyara ikintu gikomeye. Haleluya. Ubundi icyanditswe kera cyahumetswe n'Imana. Edafika de basia esani mango. Noneho ibi amavuta kurimo niyo ari pasi yakone adevelopa niyo ari sankinima asandaza iryo jambo mu bantu. Niyo mpamvu iyi Bibiliya kuvivugwa kugera impanda ivuze tuzaba tugisoma umungumu. Nero si ibirumu bidutunze ahubwo ibiri muri twiyo bihuye n'ibirumu. Yego. Muravugira ngo amen. Bibasha kurema ikintu. Amen. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana rivuganye natwe ngo Elisa kandi cyo ngundi umunyamavuta mpamagariye abantu mpuzamahanga abashumba yemwe bashumba niba ufite amavuta wikirana n'abatayagira ukamaseta sipake de basi yakone mafika ntashari yaravuze ngo Gehazi igenda nziko bitaremera. Ntago yirukankana niyo nkoni, nta kumwirukaho ngo arantanze, nta kumwirukaho ngo ngiye imbere, nta kumwirukaho ngo arajana ibyanje, nta kumwirukaho ngo nagerayo niwe barareba. Yaravuze ati genda jewe nzahagarara ku munara ndindira icyambwira.
edafika icyambere yaravuze ngo Gehazi agiye isaha itageze. Icya kabiri ajavu. Icya gatatu n'urupfu ntirumutinya. Icya kane n'Imana ntiyabimuhaye. Reka tumwihore. Icya gatanu ni umugaragu w'umunyamavuta si umunyamavuta. Umunyamavuta si umunyamavuta. Icya gatandatu ntayerekwa agira. Oya aho wihaye cika. Ni umugaragu w'umunyamavuta. Icyo nakundiye Elisa rero ari kumwe na Eliya nta bintu yiganaga. Oya yamugendaga inyuma kamubwira ati nugenda uzakansigire mwana cyangwa mbona uzakansigire. Aho bageze Eliya agakora ibintu Elisa akavuga ati ntabyo nkora ntabwo ari ibyanje ariko igihe kizagera. Rero bwira abagaragu b'abanyamavuta bareka abanyamavuta bakore nabo igihe kizagera. Biravuze ngo niba ukurana n'umushumba hari amavuta yakurushije. Uri umugaragu w'umushumba ntabwo uri umushumba. Kanguha urugero Remansetaye de paki ya done. Iyo bintu birakomeye. Gasifake deba. Hari abantu turimo duhugura. Yego tubahugura. Tubihawe n'umwuka uri muri twe. Ola maseke. Defa kuko ibisi ibyo twize. Ahubwo nibyo duhawe n'umwami. Icyo duhawe n'umwami kumenya. Niba uri umugaragu w'umunyamavuta mwubahe. Niba ngewe mbana mu rurembo rwa Rubavu umuhungu arankuranye ayoboye ururembo nge ndi kwitorero nimwubaha amavuta yego kuko ihamuteretse nzamurwanya ariko imuterekemo n'amavuta. Arega imutereka ku ntebe imuteretse niho n'inkoni kandi ikamuha n'amavuta azakorera ku iyo ntebe. Yikomereho rero nicyo cyatumye abahungu bagwanya Mose ubutaka burasama burabamira. Abahanuzi tubabwire ubahugukuriye ubaha amavuta ubahugukuriye ngo ntabwo akizwa irabizi azakirizwayo. Ahubwo se niba ufite dosiye z'abakizwa oya ngo ntabwo akomeye azakomererayo. Ngo ntabwo arora azarorerayo. Ngo ntabwo akiza azakirizayo. Haleluya. Kuko izamuha amavuta agezeyo. Arega hari amavuta iguhe ugezeyo. Ntabwo amavuta yose umuntu ayahagurukana uko utera intambwe ni kugenda usanga ibikomeza umugenzi biri mu nzira. Utangira watubwenge iguha amavuta ajyanye n'intambara urimo. Amavuta arwana n'isazi ntamera nk'ayidubu. Ibyo bitandukana uko ugenda ukura mu ntambara ni nakuraba setayi. Shitapika shira umunyamavuta hasi. Mureka kore. Ahubwo mugendera unono muterete murebe ari mu kimbo cy'Imana ni uvuga ati nkugize yego ukabuyu uvuga ngo yahagiye isaha itageze yageze iragera itese ko yageze nta gihe isaha ibitageze. Reka nkubwire munezero mukozi w'Imana nkubwire ikintu gikomeye. Buriya nta muntu uzigera ushobora abanyamavuta ataramenya amavuta yavuye. Kuko ushobora kumurwanya kugira ngo uneshe umunyamavuta umushobore nuko uzamenya ibihuru yasengeyemo aho yazengurutse hose kandi uzajya kuhazenguruka yongeye hahandi. Ahubwo hari n'ikindi gikomeza umunyamavuta. Yego asenga itatu Imana ikayabika agasenga ine Imana ikayabika. Arega igusukaho ayo wakoreye yego nayo uzakoresha. Ntabwo ipfa kuvoma gusa igusukaho ayo wakoreye nayo uzakoresha. Yego yaturokoye urupfu rukomeye n'uyu munsi iracyaturokoye kandi izakomeza kuturokoa. Urwanya izakomeza imurokore. Haleluya. Umutega imitego ikomeza imurokore. Umuroge ikomeza imurokore. Umwicisha akomeza abisimbuye kuko ararokogwa nayo yasenze. Misapika defo edaki ya dosinima akotu. Umugore w'umunyabwenge ati reka da sinirukanka na Gehazi ndajyana nawe. Uzi kwa Nabari Nabari yaravuze aturiya nta muntu urimo. Umugore we ati ntahuza amavuta ye. Yamuca ruhinga inyuma aravuga ati umunyamavuta arakomeye. Yego
sinirukankana na Gehazi njya gukora reka mbwira isi ariko kuki uba uriyo hejuru ukirukankana n'abasasimiye amatapi ubwoko garuka hari intambara umushefu atagwana hari intambara umushefu atajamo ntabwo umuntu w'umushefu ukuriye ibihugu aja gukiranura abagwaniye mu mudugudu wapi izo ziba zifite abarazirwana warwana intambara mpuzamahanga twikomereze rata uyu muntu abarahagurutse Elisa Gehazi aragenda akozaho ngo umva uko ivuganye nawe wamupfuwe ngo umva iyi nkoni urupfu ruramubaza ngo uzanye inkoni amavuta ari inkoni se yo ni iyawe yo iyi nkoni se yo ni iyawe ngo yango ariko ngo mbana na nyira aramubwira ngo subirayo umubwire ngo niyiyizire umupfu uzi umunyamavuta wasuzuguwe n'umupfu umupfu aramusuzugura aravuga ngo sindazuka ari wowe ubwo ari wowe sindazuka aha uribuka abadayimoni babaza bwa buhungu ngo Pawulo turamuzi na Yesu tugize ute turamuzi mwe muri bandi yego muvuga Yesu ariko amavuta yari byibuze se muri no mu gitabo cye ngo babakuramo imyenda bati iyo utari umunyamavuta ikitondero iyo utari umunyamavuta ukiha gukora iby'abanyamavuta wambarira y'ubusa wambara ubusa ubwira umuntu uti guhaye indege ndimuhe n'ihene ukabwira umuntu uti irakuzamuye ikamujana muri Nyabugogo ukabwira umuntu uti guhaye isaha ndimuhe n'akakenyeri ukabwira umuntu uti guhaye ibiryo ndimuhe n'ibishishwa by'isombe ukamubwira uti guhaye kamera ndimuhe n'agatelefone ukamubwira umuntu uti guhaye diplome ndimuhe na certificate ukamwarirayo ukambarirayo ubusa ugasubirayo niyo mpamvu ubu tugaruye abantu ngo nibaje ku gikumba bashaka iki amavuta kandi amavuta agendanye n'igihe nta kwiyimika nta kwisiga aya twisiga ashira vuba ariko usizwe n'Imana no mu rupfu umwizera naho yaba yaragize yarapfuye apfana amavuta akazukana amavuta Imana ishimwe ntabwo byumvishe Elisa yarapfuye apfana iki apfana amavuta haza n'umurambo ngo ahora ingabo zose ziragirwa mu kwita ku magufa yiwe dushatse kuvuga ko umupfu w'umunyamavuta aruta umuzimu utagira amavuta ahubwo yishaka amataraye kubwira ngo iguhaye famu ntubone n'ingurube nkubwire Gehazi asubira yatanga raporo ngo byaranze hari abakozi bari gutanga raporo ngo byaranze ntabwo byanze n'amavuta yakwanze yego reka abanyamavuta baze wivuga ko byanze yemwe abari kugusengarwa yemwe abari ragusenga je pako kuri gusengarwa yego natubagiraneho ubwuzu tubabwire hari ibitaranze ahubwo n'amavuta byabuze nibihura n'amavuta bizemera byakozwe n'abatari ba nyirabyo ako kantu ntabwo byari subisengeye si nyirabyo si inkoni siye amavuta ntayo umuhamagaro suwe hakeneye nyirabyo bishire kuri nyirabyo wowe usenga itonde bishire kuri nyirabyo haleluya twigendere yego Elisa arahaguruka aragenda wanyemere ko wa mugore yari yanze kuhavana we atere kubundi uranjyana ndakurikira Gehazi yaramuhanuye sibyo tubwira abatwumva ndavira ahangaha se giye niko bakubwiye umugore yaravuze ati sindajana n'utaranse ntabwo njya dikosi umugore de pasiya jewe sindaja nagende wenyine amavuta kuki abantu bari kugenda bonyine agenda wenyine akoza aho biranga aragaruka kandi reka nkubwira imvune y'umuntu utagira amavuta yego iba nini kurusha iyo ufite amavuta cyane uti gute Gehazi yarahagurutse yego aragenda agerayo arongera aragaruka arongera kandi arabaherekeza urumva nabyumvise we yakoze triple yakoze urugendo inshuro 3 iyo bihaye utari umunyamavuta itatu bicura ubusa mu gihe umunyamavuta byari gutwara iminota mike ahubwo ituru ya gatatu asubiyeyo ntiyinjiyemo hinje wowe wahinjira
ntabwo yinjiye wowe wavuyeyo bikanga wasubira cyokora aho ndahamushimiye yaravuze ati naha mwariye sindasubirayo dore igikora ku bakozi rero b'iki gihe biranga agashakisha ibindi bikanga agashaka ibindi aho gushakisha icyatumye byanga ahindura imyenda aho guhindura aho kubaza Imana ngo kuki byanze ahubwo deposi yafika ahindura ibindi aha kurubuga turimo turabwira abakozi ngo bimwaza bitukisha Imana nibashaka amafuta niyo atuma izina ry'Imana rihabwa iki icyubahiro. Haleluya haleluya. Agakiza kazima amavuta mazima imbuto z'umwuka bihesha Imana icyubahiro bikaguhesha amavuta nabyo niyinjiye yarangira ukamamara uwo ari we wese ufite agakiza n'amavuta y'umwana n'imbuto z'umwuka byanga bikunde izamwamamaza. Imana ishimwe. Kabiri rero nkubwire mwana wa mama yego dusoza Elisa aragenda cyokora gihaze haranda mushima aravuze ati ibi ntibikiri yanje rwose nyirabyo yaje arinjira ahagarara hanze abwira umugore atarega nuriya ntibiremera ngo Elisa ageze mu nzu aravuga ati niba ndi umuntu w'Imana umunwa ku wundi amaguru ku yandi urumva umuntu ushira umunwa we ku munwa w'umupfu mu gihe abandi batinya imirambo iri mu nzu yabo kandi ari yabo we n'umurambo utaruwe umunwa ku munwa amaguru ku maguru ngo umwuka wa Elisa winjire mu mupfu mwana atangira gushyuha kuko ari mu cyimbo cy'Imana tayaze kore ndumbi birashyushye kandi ntiyanamukizeho ya nkoni kuko wayizanya ntacyo yamaze karame mwana yakozeho wazizwe shima n'ubundi tugira bibiri mwana yazanywe n'akanwa mwana baratsamuye arazuka Elisa ngo arongera agenda mu nzu gake azenguruka ashusha aravuga ati mwana tunkoze isoni nka Gehazi garutse amukozeho umwana barazutse bahamagara madamu baramwakura ati vayo urebe asanga umwana yicaye aravuga ati Mary umudamu Elisa ni ijambo ritubwiye ngo bigisha abahamya kano kantu kumva ihangane mwana wa mama ndakumvise ariho tugiye gusengera ariyo mavuta twinjiye bazanye umupfu Elisa abaha umuzima kansubiremo bamuzaniye umupfu abaha umuzima abadukurikiye ku mbuga bazanye ibintu byabapfana tugiye guhamagara Imana ibahirize mu bipfuye ivanemo ibizima hamagara Imana duse ndagira ngo rero twihuse cyane hano hantu nubwo batayibonye hari umuyobozi wo gusenga rwa niwe ufite amavuta agiye gusenga naze tubohe umuti tumwe na mikrofone kugira ngo nagarage tambuka muri iyo mikrofone ifite amazakira gusa umuyobozi cyangwa yarateye kandi twuko twinda ni ngombwa hanyuma tumuhereze iyo mikrofone maze azamuke bamuhereze iyo ngiyo takerire basandure basikeya arako Imana bazanye ibigwayi tugiye kubaha ibitagoye bazanye ibipfuye bireme mu ibizima kandi sitwe turiho n'amavuta turiho amavuta nekagira amate biza n'ibipfu ngo bahe ibipfu oya tubahabazi biza n'ibikarikase ngo bahe ibikarikase biza n'ibirwaye ngo bahe ibirwaye biza n'ubukene ngo bahe inyotsi biza n'abatindi ngo bake n'ibyo bakenyeye wowe bahikizi kandi ikizima gitangwa n'Imana nta mpamvu yo gushaka kandi ufaranga twandike tubahe ibizima rikota y'abasiya bazana amafaranga no ibizima feza n'izahabu ntazo dufite ariko icyo dufite turakigwa mu izina rya Yesu senga Imana uri Imana y'amahoro ijambo ryawe rirarema Amerika ijambo ryawe rirakiza Aziya
ijambo ryawe rirasura Uburayi, abadukurikiye Mozambiko, kuri gusenga rwabo Uburengerazuba, kuri tubagirane ubwuzu Uburasirazuba, enemandone pa abadukurikiye Amajyepfo n'Amajyaruguru, abadukurikiye kuri indirimbo zose z'urugo, hari amateka Amaparuwasi, hari amateka y'umuruho Satani yanditse, hari amateka y'urusarero Yego, hari amateka y'inzingo Yego, hari amateka yo gukenyuka Befa, aya mavuta turimo Sitako, nakandagira ayo mateka Hakure hayo dobe enemando Befa kiado, taya zindi mara Engiri kado basi, aya mavuta turimo Erafi, aya mavuta y'aba bashuzi Resafika, aya mavuta duhagazemo La Shiram, yirukana umuruho Befa, nakandagira umuruho Yirukana ibyaha, nakandagira inzingo Hallelujah, nakandagira urusarero ibyaha, nakandagira ibyaha Befa, nakandagira ubuhenebere ibizira, turatangaza ubuzima ubuzima, wazarabona amavuta ari mu aya buzima, mavuta turimo amavuta ari mu turi buzima, mu bazibyara ubuzima buzima, newazamanore Hapana, shakuta ibizima mu byaro byapfa, Egafi, orekusi Ikanimo, aho muri impumyi, ari pasi, aya mavuta turimo nahindura amateka Befa, mu gihugu cyacu nahanagure, mu matorero yacu amateka yanditswe kuriya kubashumba bose mu bavugabutumwa Yego, aya mavuta turimo ahanagura amateka nahanagura amateka yanditswe mw'iriya famiye, abantu benshi bafite ahanagura amateka amateka mabi, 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 amateka turayirukanye mabi, mu izina rya yesu ahubwo yandika amateka, kuko amateka ya esiteri yahindutse niko tuvuze ngo amavuta turimo amen, niyirukana amateka mabi Yego, ku bari badukurikiye aka kanya Yego, tubisabwe twizeye gutyo mu izina rya kristo wa nazareti amen, amen. Imana ibaho umugisha rero twebwe twageze mu mutima utagira urwangano Yego, tugira ishyari dukunda abantu b'Imana niba wagiriye umugisha kuri Pasiteri Munezero Ago, agiye gushyiraho nimero ye murayibona mumuhesha umugisha niba ufashijwe niba nimero ye muhesha umugisha twe nta kibazo dufite twe twarabohotse nta shari dufite bantu mumurikiye bakurikiye gusenga n'abakurikiye tubagira n'ubwuzu TV niba uhezagiwe reka guhe nimero umusure umuhesha umugisha ndumva nta cyaha ibyo niko kuri guhari kuko mwumva mutuzaniye ibipfuye tubahaye ibizima rakotaye masi ndagira ngo uvuge izo nimero 7882021 0768682 uze kuzandikaho mumuhesha umugisha mumusiga amavuta mumugurira amazi mumumva mbabwiza ukuri ibi bigaragaza ko twe nta shyari nta roho umutima wacu warabohotse aho dushaka kugera umva umuhungu ayandike mwishake yandikure wandike mumuhesha umugisha mumusure mumuvugishe kuko aya mavuta kwe guhikirwa Imana bamuca mu izina rya Yesu amen. nagira ngo tubasezere mwe ngo shalom shalom Shalom, shalom, shalom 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 shalom, shalom. hallelujah amen Imana ni hafi.